Sha, ni ikibazo. Waruje kwa Namanga se? Wari idarapo riza kwiyandika aha ngaha? Gukora iki hano? Nababajije ko wamagaze ahamagaze mu rupangu rwanjye. Ako se mana yanjye, ako se ngira namba. Mama wanjye. Aje gukora iki hano? Aje Isimbi, ndakwiyamye, narakubwiye ngo niwongera kugaruka hano uzareba ibyo nzagukorera. Nyiranamba. Eh. Uratinyutse? Aho se nyiranamba wawe. Ndakwiyamye wowe. Ako wowe wacecetse, nta soni ufite? Ibyo ari gukora birakwiye. Nese ku buryo Nyiranamba, Nyiranamba. Ndakwiyamye, ndakwiyamye. Navuze ngo ziba. Ako se, Nta ako se soni. nyiranamba. Ese Nyiranamba, urashaka iki? Wazaga Nyiranamba, rurashaka Reka iki? bigiye kukubaho. Nyiranamba, rurashaka iki? Urimo uramuzirika, ako se nyiranamba, ibi ni ibiki? Ako Nyiranamba. Navuze ngo ziba, navuze ngo ziba. Nyiranambara. Hama hama. Nyiranamba, kumubabaza. Ako wapi byawe wiyamye? Yazaga hano kumara icyaha, ntabwo bamwe. Mbabwire rero, ziba. Ibi bintu ngenda. Reka nongere kubabwira. Ndabibwira ubuyobozi. Ntabwo muri Mana yanjye. Simbi, Ese ntureba Fabio, ibintu ibyo ni bibaye. ibiki? Ntabwo mureba ibintu bibaye. Haragira umuntu n'uyu n'umwe uvuga ikintu kibaye, Ngenda ibiza mbivuga, kumubamo noneho birajya mukora ku ibyo mutwe mushaka, wanyu. ndabivuga. Simbi, ziba, ziba. Fabio, ni Nawe ukuvuga muri abagome, muri abagome. Haragira ikintu n'iki na kimwe gisohoka. Mwese ibi ni ibiki muri gukora? Eh, So uzi ko ubunyamaswa bwanyu buretse butazigera bushira. Buretse ubirebe noneho ibintu tugiye gukora bya nyabyo. Ntawe umuhamagaye aha ngaha, ni we Ego, wizanye. ko Mana y'isi Ibintu n'ijuru. byacu byose biraje bijye ku murongo, kandi haramuka hagize ikintu muvuga, byose birajya ku gahanga kawe. Kandi n'ubundi twongere kununga. Ndakwiyamye, nongere nkwiyamye. Nongere kununga izo ntoki n'ubugome bwanyu. Ca hano mama, ca hano mama kanya. Ndekura. Ca hano, Reka nkubwire. ca hano. Fabio. Ca hano. Fabio. Ca hano. Ndeka kumfata gutyo se nyine, urimo uraniza ishinzira. Uretse wumve, uretse wumve ibi bintu nkoza. Mana yanjye, ako si we mwabaye iki? Mwatewe n'ibyo ngo se Fabio yari kumusana. Navuze ngo zibaho, wumvise wowe? Wumvise? Ibi bintu ni mubizi wenyine, wenyine. Nindamuka menye ngo Iribagize yongeye gusubira hariya hirya atari ahangaha, ukajya kurogonzwa N'ibibaye. ukavuga, reka nkwereke. Ntuzi yuko rimwe na rimwe hari igihe uryama ugasanga mpagaze gutya? Nzakwica hariya mu Uwo munwa wawe ntabwo ushobora kuwufunga. Hariya mu rugo. Buriya nawe umva umukobwa wawe icyo avuze. Hariya mu rugo, hariya. Mwagiye mureka ubugome, muzicuza ubugome bwanyu. Ndavuze ngo mugende. Uri umugome. Mukana. Utwo wagira ngo uyitu. Hanyuma se wowe twanziye mu kwisi umufata? Umva ukuntu bigiye kugenda, tugiye kubafata. Tumwerekana nabo bica. Nabuze isi isi. Ego komana, bora ntabwo umukubita, ntabwo umukubita, ntabwo umukubita, ntabwo umukubita. Ubugome bwanyu muzapfa muti. Sobanurira neza wumva ukuntu bigiye kugenda. Ntiwambwiye ngo dufashe Isimbi, bambe dufashe Iribagiza, tukamufata tukamuzinga hariya, turamubwira tuti tuzanakwica. Ndamufata muziritse hariya, nta n'umuntu n'umwe ugomba kumenya ko ari hariya. Wabitekerejeho? Nabitekerejeho. Hanyuma nibamara kumubura aho yagiye, uzi ko bari buhite baza kumushakira? Baraza hano basange ntaho ari hano, baraza kumushaka kandi twaramwiyamye. Washaka ahandi hantu rero umuhisha. Ndamuhisha ahandi. Atari hano, kuko nibaramuka baje bakamuta. Mfite aho namusize, ariko wowe uri mu biki? Mama Kanyana arabivuga. Buki? Isimbi wawe ngo agiye guhamagara polisi. Abakunzi ba filimi za Musarase, biraza kuba byagendekera gute Nyiranambara ndetse na Fabiola, ko bafite ubwoba bwinshi cyane yuko bamaze kuba bashimuta uriya mukobwa Iribagiza bamusize mu gikari? Rero bafite ubwoba bwinshi cyane yuko Isimbi ndetse n'uriya mugore Mama Kanyana baza kubavamo bakaza kubahamagarira polisi. Ese polisi iraza kuhaboneka? Byose rero tugiye kugenda tubirebera hamwe niba tubashije kuba twagerana hano tukiri kumwe. Jya hasi muri comment ushyiremo ibitekerezo byawe by'uburyo uri kugenda ubonamo filimi za Musaraba. Nimba nta n'ibitekerezo ufite, ushyiremo ama emoji y'umutima kugira ngo dukomeze kubana ibintu bimeze neza, yuko ni byinshi cyane tugiye gukomeza turebera hamwe byabashije kuba byaranga filimi yacu Inzira y'Umusaraba. Kandi niba uri kubona iryo jambo ryanditseho subscribe, urikandeho kugira ngo dukomeze kubana ibintu bimeze neza. Tumaze kubona ko Nyiranambara ndetse na Fabiola ibyabo bo bari bafite imipango mibi, kubera ko Nyiranambara yari arwaye uno mukobwa Iribageze, yaramurwaye ngo azagaruke hano mwa runo rugo abashe kuba yagira ikintu amukorera kitari cyiza, yuko twamaze kubibona igihe Nyiranambara yajyaga kwiyama kuri uriya muryango wo kwa Cyusa, aho Iribagiza yabaga yaravuze ati yaba Iribagiza cyangwa Cyusa, ntihazagire uwo nongera kubona mu rugo rwanjye kubera ko barambangamira. Ariko kuri ino nshuro Iribagiza bamusanze ku muhanda, mwamaze kubona ko yari arimo aganira na Nyirana n'uyu mugore Mama Kanyana, hari ibintu barimo baganira by'uburyo muri uno muryango bitameze neza. Rero Fabiola mwabonye uburyo. Yasohotse mu nzu aza abwira Iribagiza nabi, tuhita tubona na Nyiranambara araje ndetse na Isimbi. Ariko ibyakurikiyeho ntabwo ari ibintu byiza cyane, kubera ko Nyiranambara na Isimbi baje bazanye umutima mubi, kubera ko Nyiranambara yafashe uyu mukobwa Iribagiza akabasha kuba yamukubita. Mwamaze kuba mwabibona mwese, abantu mumaze kuba mwareba episode irangiye, uburyo byari bimeze. Se murabona ibintu biraza kuba byagana hehe, ukurikije uburyo uyu mukobwa Iribagiza ahohotewe n'uyu mugore Nyiranambara? Kubera ko yari arimo aganira, ntabwo yari yagiye muri kiriya gikari cyabo. Rero Iribagiza ni ibintu bibashije kuba byamubabaza cyane. Mubonye uburyo Nyiranambara agiye amuboha n'umutima mubi mwinshi cyane, nta rukundo yigeze amugaragariza, yari yaramwiyamye nyine, yari yaramuhaye gasopo. Urumva ko rero filimi yacu itangiye kuba yaryoha. Rero nimba tubashije kuba twagirana hano kuri uno munota tukiri kumwe, ukaba ukiri kubona iryo jambo ryanditseho subscribe, rikandeho. Nurangiza ujye muri comment ushyiremo ibitekerezo byawe by'uburyo wagiye ubonamo filimi za Musara, kubera ko ari ibintu byiza kandi byinshi cyane twagiye dukomeza kugenda tubona bikomeje kugenda biranga iyi filimi. Ariko kuri uno munsi noneho mumaze kubona ibintu bimaze kuba byaba ko ari ibintu bihebuje cyane, ari ibintu abakunzi ba filimi za Musaraba noneho bikomeje kuba byagenda bitera amatsiko, kubera ibintu tubonyemo hano muri ino filimi, uburyo Nyiranambara ajemo n'uburyo Fabiola bari barimo baganira n'uyu mugore Mama Kanyana. Iribagiza ndetse n'uyu mugore Mama Kanyana nta mutima mubi wundi bari bafite, nta nubwo yari ashaka kuba yagera hariya mu gipangu cyabo, uretse kuba yanyura hano kwa runo rugo yabona uriya mugore Mama Kanyana bakabasha kuba baganira, kubera ko twamaze kubona ko Mama Kanyana adashyigikiye Nyiranambara ndetse na Fabiola na Rukema, we akorera ku ruhande rwiza, kubera ko twamaze kubona ko uyu mugore ashyigikiye uno mwana w'umukobwa Iribagiza. Rero urumva ko ari ibintu byiza cyane kuba Mama Kanyana Imana yarabashije kuba yamufasha akabona uruhande ruzima yakabaye ariho, akava ku ruhande rw'ababi, kubera ko twamaze kubona ko Nyiranambara ndetse na Fabiola na Rukema ibyabo bitameze neza, kandi twamaze kubona ko na Isimbi nawe yamaze kuba yakikura ku ruhande rwabo, kubera ko ariwe wari urimo asabira imbabazi Iribagiza, ariwe ubashije kuba yavuga amagambo akomeye cyane, kubera ko uyu mugore Mama Kanyana we yajyaga kuvuga bakamuzibisha ngo ntihazagire ikintu na kimwe bumva cyageze hanze. Bari birengagije ko hari umwana w'umukobwa Isimbi. Urumva ko rero Isimbi agiye kuba yakora igikorwa gikomeye cyane, kubera ko yari arimo avuga ati: "Ndabahamagarira polisi." Ese wowe ukurikije uburyo Isimbi yitwaye hano muri ino filimi, waba umukuyeho irihe somo? Kubera ko ari ibintu byinshi cyane tugenda turebera hamwe, uburyo Isimbi abashe kuba yabwiramo Nyiranambara na Fabiola, kubera ko bari batangiye kuba bahohotera uyu mugore Mama Kanyana, kubera ko ababwiye ati: "Ngiye kuba nahamagara polisi." Ese uyu mwana w'umukobwa Isimbi araza kuba yabikora? Byose rero turaza kubirebera hamwe. Wowe icyo usabwa ni ugukanda hano subscribe kugira ngo utaza kuba wacikwa na video zacu zigiye zitandukanye, kubera ko kuri ino nshuro Isimbi akoze igikorwa gitunguye abantu benshi, kubera ko agiye kubasha kuba yakiza uyu mwana w'umukobwa Iribagiza wari ugiye mu mazi abira, kubera ko Iribagiza tubonye ko Nyiranambara amutwaye nabi, batarimo bavugana, arimo amukubita cyane, amutoteza cyane. Mubonye ko yamuhambiriye, Fabiola nawe arimo yogeza ati: "Mutware uwo nguwo yaratunaniye." Uri kumva ko rero filimi yacu igiye kuba yagana ahandi hantu haryoshye cyane. Ariko Nyiranambara ndetse n'uyu mukobwa Fabiola bari birengagije ko Isimba hari yuko bamaze kuba batwara Iribagiza, umuntu bahaga gasopo n'uyu mugore Mama Kanyana, kubera ko ariwe wundi wari ubashije kuba yabireba. Isimbi we ntabwo babyitayeho, kubera ko mubonye uburyo Nyiranambara yabashije kuba yakubita uriya mwana w'umukobwa Isimbi ati: "Nawe jya mu gikari kugira ngo utazagira ikintu na kimwe uzavuga." Uri kumva ko rero filimi yacu igiye kuba yagana ahantu haryoshye cyane, kuba Isimbi ariwe ugiye kuba yatera intambwe ya mbere akabasha kuba yahamagara polisi, kubera ko Nyiranambara na Fabiola bashimusa uriya mwana w'umukobwa Iribagiza ntago ari ubumuntu. Niyo nama Isimbi yageraga Nyiranambara ndetse na Fabiola, avuga ati: "Umurekwe uwo mwana, ntago ari ubumuntu ubwo muri gukora." Ariko mumaze kuba mwakiboneramo uburyo uriya mwana w'umukobwa abashe kuba yakora igikorwa gikomeye cyane cyo kuba yaburira Nyiranambara ndetse n'uyu mukobwa Fabiola, avuga ati: "Ndaza kuba nabahamagariza polisi," kubera ko Isimbi ntabwo bari bamwitayeho, ko bari bitaye kuri uyu mugore Mama Kanyana ko ariwe ushobora kuba yabavuga. Kandi twebwe twamaze kubona ko Isimbi ntabwo agishyigikiye umuryango we. Twamaze kubona ko mbere hose bamukoreshaga buri kimwe cyose bashatse, ariko kuri ino nshuro yabashije kuba yahinduka undi muntu, ari kugendera ku ruhande rwa Iribagiza ndetse na musaza we. Urumva ko ari ibintu byiza cyane kuba Isimbi agiye kuba yahamagariza polisi Nyiranambara ndetse n'uyu mukobwa Fabiola, kubera ibintu bari bakoze atari ibintu byiza cyane, atari ibintu byabasha kuba byashimwa n'umuntu ukunda filime. nzira y'umusaraba. Uri kumva ko rero bigiye kuba byaryoha, ibintu bigiye kuba byayiranga iyi filimi yacu. Nimba tubashije kuba twajyana kuri uyu munota tukiri kumwe, ukaba ukiri kubona iryo jambo ryanditseho subscribe, rikanda, nurangiza ugiye muri comment ushyiremo ibitekerezo byawe by'uburyo uri kugenda ubonamo filimi nzira y'umusaraba. Nimba nta n'ibitekerezo ufite, ushyiremo ama emoji y'umutima kugira ngo dukomeze kubana ibintu bimeze neza, yuko turi kugenda turebera hamwe ibintu bikomeje kugenda biranga iyi filimi kandi bigiye kuba byaranga episode igiye kuba yakurikira iyi ngiyi, kubera ko turi kugenda tubonamo ibintu byinshi, ibikorwa Nyiranambara ndetse n'uriya mukobwa Fabiella babashije kuba bakora. Ni ibikorwa bitari byiza cyane, ni ibikorwa bigayitse, kubera ko twari tuzi ko Iribagiza arimo yiganira n'uriya mugore Mama Kanyana, ntabwo yari yagiye hariya mu gikari cyabo, ariko mumaze kuba mwabona ibintu bamukoreye, kubera ko basize batanze gasopo k'uriya mugore Mama Kanyana, kubera ko Mama Kanyana bafite ubwoba bwinshi cyane ko ashobora kuba yabaraburiza agahamagara polisi. Ariko ntabwo ari ibyo byonyine tumaze kuba twabona, ko nuko tumaze kuba twabona ko uriya mukobwa Isimba ari we ubashije kuba yagira akanyabugabo, kubera ko Mama Kanyana bari bamaze kuba bamushyiramo ubwoba bwinshi cyane bw'uburyo agomba kuba yakitwara, ko atagomba kuba yasohora ijambo na rimwe. Ariko Isimbi nk'umwana w'umukobwa wabashije kuba yahinduka, agashaka kutongera kugendera mu nzira mbi za mama we ndetse n'uriya mukobwa Fabiella, yahisemo guhita afata telefone ye ahamagara polisi. Urumva ko ari ibintu byiza cyane Isimbi abashije kuba yakora kugira ngo abashe kuba yarokora uriya mwana w'umukobwa Iribagiza. Banyuranye mu bibazo byinshi kuva kera bakiri abana, ariko iyi mwabonye uburyo Isimbi yafatagamo Iribagiza mbere, ariko kuri ino nshuro ntabwo ariko biri. Isimbi yabashije kuba yahinduka undi muntu, kubera ko yavuye hano mwa runo rugo ahunze ubugome bw'ababyeyi be, yamaze kubona ko ababyeyi be nubwo ari ababyeyi be nta keza kabo. Uri kumva ko rero Isimbi yakoze igikorwa gikomeye cyane cyakorwa n'undi muntu wese ubasha kuba yakumva uriya mwana w'umukobwa Iribagiza, kubera ko ibintu yarakorewe ntabwo ari ibintu byiza cyane. Mubonye ko Nyiranambara yamusanze hano ku muryango w'igipangu, akabasha guhita amukubita inshyi, yarangiza akamuzirikanya amaboko, akamwinjiza mu nzu, akagaruka abwira Fabiella ati: "Mfite ikintu ngiye kuba namukoza, ahubwo uncungire ko hari undi muntu n'umwe waba umaze kuba yakumva ibyo tumaze kuba twavuga uretse uriya mugore Mama Kanyana wenyine niwe ubashe kuba yakumviriza." Ariko yirengagije ko Isimbi yari ahari, yirengagije ko Isimbi ari umuntu bazanye kandi wamaze kuba yahinduka. Uri kumva yakoze igikorwa cyiza. Rero nimba nawe wishimiye ko Isimbi arokora uriya mwana w'umukobwa Iribagiza, jya hasi muri comment uvuga ati: "Isimbi ugomba gukomeza guhinduka, ugomba kugaragaza umutima mwiza," yuko hano Iribagiza yari akeneye ubufasha, kubera ko ibintu tubonye bari bamukoreye atari ibintu byiza cyane, kuba bari bamushimutiye mwa kino gikari. Se murabona biraza kuba byaherera hehe? Rero kora subscribe hano kuri ino channel kugira ngo dukomeze kubana ibintu bimeze neza. Nurangiza ujye hasi muri comment ushyiremo ibitekerezo byawe by'uburyo uri kugenda ubonamo iyi filimi yacu Inzira y'Umusaraba. Nimba nta n'ibitekerezo ufite, ushyiremo ama emoji y'umutima kugira ngo dukomeze kubana ibintu bimeze neza, yuko ni byinshi cyane tugiye gukomeza tugenda turebera hamwe biba bikomeje bigenda biranga ino filimi yacu Inzira y'Umusaraba, iri kugenda bigarukamo, kubera ko hariho ibindi bintu byabashije kugenda bishimisha abantu benshi babasha kuba badukurikira, kubera ko twagiye tubona ko uriya mugore wa Kamarade nawe hari ibintu yabashije kuba yabwira Emile, kubera ko mu gitondo akibyuka hari telefone yabashije kuba yakakira bamubwira ko umwana we ahantu yamusize hari abagabo babiri baje kuba bamutora, baje kuba bamureba babeshya ngo niwe wari umubatumye. Rero ni ibintu byababaje uyu mugore cyane, bituma agira ubwoba bwinshi cyane, kubera ko twamaze kuba twabibona ko Rugema yamaze kuba yashaka abicanyi babiri ngo bajye mu cyaro, bajye kurinda uriya mugore mama Iribagiza kugira ngo hatazagira umuntu n'umwe ubasha kuba yamubona. Ariko abo bicanyi nibo bari bagiye kuba bareba uriya mwana wa Kamarade, bari batangiye kuba babeshya kugira ngo babashe kuba bamushimuta bamushyire Rugema. Nibamara kumushyira Rugema, Kamarade na Emile, uri kumva akabo kazaba gashobotse, kubera ko Rugema azatangira kuba yakoresha imbaraga zose afite kugira ngo abashe kuba yashyira Kamarade hasi. Uri kumva nta kindi kintu ni uko ugenda abasaba ikintu kugira ngo babashe kuba barekura umwana we. Rero nibyo Rugema yari yapanze, niyo mipango Rugema yari afite yo kuba yashimuta uriya mwana wa Kamarade kugira ngo abashe kuba yakoresha ba Kamarade mu mipango ye, aho kugumya ahangana nabo akoresha bakora imipango yo kuba barokora uriya mwana w'umukobwa Iribagiza, yuko twamaze kubona ko barimo bamwitangira kuri buri kimwe cyose, babasha kuba bakora buri kimwe cyose, bakabasha kuba bakiyuha akuya kugira ngo babashe kuba barokora uriya mwana w'umukobwa, kubera ko kuri ino nshuro noneho twamaze kubona uburyo barwanya ishyaka. bashaka kugira ngo bavuze uriya mwana w'umukobwa Iribagiza, nubwo bakorera ubuntu. Mwamaze kuba mwabibona ko batigeze bacika intege, bagumye kuba bahangana kugeza Iribagiza anyweye umuti wa mbere, nabwo bakiri mu ihangana na Rukema, none akaba yaramaze kunywa n'umuti wa kabiri, none bakaba barimo bahigana mama we. Kandi twamaze kubona neza ko ahantu mama Iribagiza ari, Kamarade na Emile bari bahageze, uretse ko Kamarade yabashije kuba yapinga uriya muhungu ngo ni Emile, kubera ko bari barimo bakeka ko ariho mama Iribagiza ari, ariko twebwe twamaze kuba twabibona koko kariho ari. Uri kumva ko rero ari ibintu byiza cyane kuba batangiye kuba batangira kuba bahiga mama Iribagiza, ariko nubwo Iribagiza atarimo abafasha cyane, babirimo neza. Kandi twamaze kubona ibintu byinshi cyane bikomeje kugenda bigaragara hano muri ino filime, bikomeje kugenda bishimisha abantu babasha kuba badukurikira. Hariho abantu rero bari gushimishwa nuko aba bana b'abahungu Emile ndetse na Kamarade batangiye kugenda bakora ibintu byiza cyane, batangiye kugenda bashimisha abakunzi ba filime z'umusaraba, kubera ko kuri ino nshuro bahise babwira uriya mugore wari ubazaniye ayo makuru. Dukurikije ayo twari twamaze kuba twakumva kuri telefone, urumva ko bahita bakeka ko ari Rukema wari wohereje abicanyi be. Uri kumva ko rero filime yacu igiye kuba yagana ahandi hantu haryoshye cyane. Nimba tubashije kuba twajyana kuri uyu munota tukiri kumwe, ukaba ukiri kubona iryo jambo ryanditseho subscribe, rikandeho, nurangiza ujye muri comment ushyiremo ibitekerezo byawe by'uburyo uri kugenda ubonamo iyi filime, yuko ni ibintu byiza kandi byinshi cyane biba bikomeje kugenda biranga, biba bikomeje kugenda bishimisha abantu benshi. Se wowe ubona biraza kuba byagana hehe ukurikije ibintu wagiye ubonamo biba bikomeje kugenda binezeza abantu babasha kuba badukurikira, ukurikije uburyo Rukema wabashe kuba wamubona n'uburyo umaze kuba wakumva uriya musore Emile na Kamarade, uburyo bagiye kuba bahura n'ibizazane kubera ko uyu mugore atagishaka kuba yataha, kubera ko bamaze kuba bamenya ko umwana we atangiye kuba yahigwa ahantu yamubikije? Uri kumva ko rero filime yacu igiye kuba yagana ahandi hantu haryoshye cyane. Se ni iyihe nama wabasha kuba watanga, cyangwa ni ikihe gitekerezo waba ufite? Jya hasi muri comment rero ubashe kuba wakitubwira, ubundi dukomeze turebera hamwe ibikomeje kugenda biranga filime yacu Inzira y'Umusaraba, dukurikije ibintu twagiye tubonamo bigiye bitandukanye. Wese wabukuyemo irihe somo? Tubwira aho hasi muri comment, ubundi dukomeze kubana ibintu bimeze neza. Ni byinshi cyane tugiye gukomereza hamwe, tugenda tureba akantu kamwe ku kandi biba bikomeje kugenda bigaruka hano muri ino filime z'umusaraba. Wowe icyo usabwa no gukanda subscribe hano kuri ino channel, kugira ngo utazajya ubasha kuba wacikanwa na video zigiye zitandukanye. Dukurikije ibintu turi kugenda tubonamo hano muri ino filime, ni ibintu biri kubasha kuba byashimisha abantu bari kubasha kuba badukurikira kuri ino nshuro. Ese we baba bagusigiye irihe somo rikomeye cyane, ko hano hari gutambukamo amasomo menshi kandi ashobora kuba yaryohera amatwi y'abantu, yuko twagiye tubonamo ibindi bintu byinshi cyane, yuko Kamarade na Emile noneho batangiye kuba bakibaza uburyo bagomba kuba basaba imbabazi, bajya gusaba amafaranga hariya kwa Cyusa kugira ngo babashe kuba babafasha, kubera ko noneho bageze mu gihe kibi, kubera ko uyu mugore agiye kuba yataha kandi nta mafaranga afite yo kuba yakishyura inzu, kandi umugabo we amaze iminsi afasha Iribagiza ndetse na musaza we kugira ngo babashe kuba babaho. Rero Kamarade na Emile kuri ino nshuro babonye ikintu kibasaba amafaranga cyo kuba yafasha umugore wa Kamarade, ariko bari bakibuze. Rero Emile agiriye inama Kamarade yo kuba bajya gusaba hariya kwa mama Cyusa amafaranga, yuko bamaze iminsi babakorera ibintu byiza cyane, kubera ko barimo barakorera uriya mwana w'umukobwa Iribagiza ibintu byiza cyane, kandi ni umukwe wo wa hariya kwa, ni umugore wa Cyusa, agiye kuzaba umugore wa Cyusa. Urumva ko rero batakagombye kuba baheranwa n'ubukene, kandi Cyusa ni umudiaspora, afite amafaranga, iwabo bafite amafaranga. Bari kumva rero ko ngo bagiye kuba bamwitabaza kugira ngo abashe kuba yabashyiriramo imiyaga, babashe kuba babona amafaranga yo guha uyu mugore kugira ngo abashe kuba yava hano mwa runo rugo, kubera ko twamaze kubona ko uyu mugore Rukema n'abambari be bari gushaka kuba bamushimuta ngo babashe kuba bababaza Kamarade na Emile, yuko twamaze kumva ko nawe yabikije umwana, hari abantu babiri bari bagiye kuba bamutora. Ni abandi rero, ni ba bagabo Rukema yashatse kugira ngo bajye hariya mu cyaro hatazagira umuntu ubasha kuba yabona uriya mugore mama Iribagiza. Rero nibo bari bagiye kuba bashimuta umwana w'uyu mugore, niyo mpamvu bamuhamagaye kuri telefone, mukabona bimuteye ubwoba bwinshi cyane. Rero Kamarade na Emile niyo mpamvu bagomba kuba bashaka amafaranga menshi yo kuba baha uyu mugore kugira ngo abashe kuba yakimuka. Urumva ko ari ibintu byiza cyane bigiye gukomeza biranga filimi yacu Inzira y'Umusaraba. Se wowe waba ukuyemo iriya somo ukurikije ibintu wagiye ubonamo, ibintu biba bikomeje kugenda biranga iyi filimi yacu? Kandi ni byinshi cyane turakomeza kugenda turebera hamwe biba bikomeje kugenda bishimisha abantu babasha kuba badukurikira, kubera ibintu turi kugenda tubona. tubona mu biri kugenda bibasha kuba byanezeza abantu, kuba Kamarade na Emile noneho bafashe umwanzuro wo kuba bahamagara uriya musore Cyusa ngo abashe kuba yabafasha mu gihe ibibazo barimo, kubera ko buri kimwe cyose hano bagikoreraga ubuntu, bakoreraga ubuntu kugira ngo babashe kuba bavura uriya mwana w'umukobwa Iribagiza, Imana ariyo izabihera umugisha. Ariko mwari mumaze kuba mwakumva ko uyu mugore wa Kamarade yari ashaka kuba yacyura uyu mugabo we kugira ngo ajye kuba yahangana n'ibibazo bye biri mu rugo rwe, kubera ko twamaze kubona ko mu rugo kwa Kamarade ibintu bitameze neza, kubera ko Rugema ashaka kuba yashimuta uyu mugore, kandi twamaze kubona ko na Kamarade yabirose. Urumva ko rero filime yacu igiye kuba yagana ahandi hantu haryoshye cyane. Se wowe ubona biraza kuba byagenda gute? Ibintu biraza kuba byakurikira iyi episode rero, ujya hasi muri comment ubashe kuba watubwira ukuri kugenda ubonamo iyi filime. Nimba rero nta n'ibitekerezo ufite byo kuba watanga, ushyiremo ama emoji y'umutima kugira ngo turebe ko kuri uno munota twari turi kumwe n'abantu babashije kuba badukurikira, tukabasha kuba twagerana hano. Yuko ntabwo ari ibyo gusa twagiye tubonamo hano muri ino filime, kubera ko twamaze kubonamo ibindi bintu byabashije kuba byashimisha abantu babasha kuba badukurikira, kuba Rugema yatangiye kuba yasaba uriya mwana w'umukobwa Fabiola, ashaka kuba yamusabira imbabazi kuri Nyirantambara. Rero Fabiola ntabwo yigeze amworohera, kubera ko Rugema yari agiye kuba yasaba uriya mwana w'umukobwa imbabazi kugira ngo ajye kuba yazimusabira Nyirantambara, kugira ngo Nyirantambara abashe kuba yababarira Rugema. Yuko muribuka neza abo twarebanye episode yarangiye, mwamaze kuba mwabona ko uriya mugore Mama Kanyana ndetse na Rugema bari bagiye kugira ukuntu bigenza mu cyumba cye, ariko ntabwo byigeze bigenda neza. Rero Rugema yaje yinginga uyu mwana w'umukobwa Iribagiza, uyu mwana w'umukobwa Fabiola, kugira ngo ajye kuba yamusabira imbabazi yuko bamaze iminsi bakora ibintu bitari byiza. Rero Fabiola ntabwo yigeze amwumvira, kubera ko Fabiola yamubwiye ati: "Wowe ntabwo nzongera kuba nakihanganira amakosa yawe, ntabwo nzongera kuba nakishora mu byawe na nyina ntambara, ugende ubyikemurire." Ariko Rugema ntabwo yanyuzwe, kubera ko yasabye Fabiola akamwinginga buri kimwe cyose, agakoresha buri kimwe cyose kugira ngo Fabiola abashe kuba yamwumva. Rero Fabiola ntabwo yigeze amwumvira aho ngaho kugira ngo amusabire imbabazi, ni uko babanje kuba bakumvikana uburyo bagomba kuba babigenzamo, kubera ko Fabiola yamwatse amafaranga kugira ngo ajye kuba yamusabira imbabazi Nyirantambara. Urumva ko rero byari ibintu byiza cyane kuba Nyirantambara ndetse n'uyu mugabo Rukema bamaze iminsi basa nk'aho batandukanyeho, ariko muri ino minsi bagiye kuba bakongera kuba basubirana. Sewe urabona ibintu biraza kuba byagenda gute, uburyo Fabiola we akomeje kuba yaca Rukema amafaranga kubera ko ngo atishingiye amakosa? Ese wowe ubona filimi Inzira y'Umusaraba izagarukira hehe? Rero jya hasi muri comment utubwire uburyo wagiye ubonamo filimi, yuko twagiye tubonamo ibintu byinshi cyane byagiye bishimisha abantu benshi babashije kuba badukurikira, aho twamaze kubona ko uriya mwana w'umukobwa Iribagiza yamaze kuba yashimutwa n'uriya mugore Nyirantambara, kandi twari tubizi neza ko Nyirantambara nta bwiza bwe, nta kintu kizima agiye kuba yakoresha uriya mwana w'umukobwa Iribagiza uretse kumuhohotera.